Ikaze kuri wowe tubana umunsi ku munsi mu biganiro bitandukanye mu busesenguzi ndetse na byinshi bigenda bigezweho tunyuranye tugutegura kuri YouTube channel ya Bwiza TV. Ni by'agaciro cyane kuri wakoze subscribe ndetse ugiye no dubitekerezo muri commentary ndetse nawe ukibona inkuru zacu bwa mbere ukaba utarakora subscribe nakubwira ni kora subscribe uzagenda ubana natwe mu makuru abagenda agezweho mu busesenguzi ndetse na byinshi byatumye tugutegura kuri YouTube channel bikarushaho kunogera by'umwihariko byibanda ku makuru abagenda avugwa by'umwihariko wo gukora subscribe ukande kuri notification uzajya uba mbere mu kumenya makuru abagenda agezweho kandi akugerera hiki muri akanya ndaje ngo tuganire ku makuru abagenda avugwa aho by'umwihariko ngiye kubwira ko President Paul Kagame yemeye irage ry'inzu n'ubutaka yahawe n'umubyeyi uherutse kwita Imana ndetse nzi no kukubwira ko muri polisi y'u Rwanda abagera kuri 56 bamaze kwirukanwa muri iki kigo gishinzwe umutekano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yemeye irage ry'ubutaka n'inzu yahawe n'intwaza Nyirangoragoza Mariane witabye Imana. Kuri uyu wa kabiri tariki ya 24 gushyingo 2020 nibwo umuyobozi w'umuryango w'abapfakazi ba Jenoside yakorewe Abatutsi Avega Mukabayire Valeri yashyikirije minisitiri muri perezidansi Uwizeye Imana Judite irage ryahawe Perezida Paul Kagame. Nyirage rigizwe n'ubutaka n'inzu biherereye mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Iburengerazuba ari naho habereye umuhango wo kwakira irirage ryagenewe umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Nkuko inkuru yabitangaje yavuze ko intwaza Nyirangoragoza witabye Imana muri Gicurasi 2019 yasize ageneye irirage Perezida Paul Kagame imbere y'umunyamategeko akaribitsa Avega nkirage ageneye Perezida Paul Kagame akaba ari we aribitsa. Intwaza Nyirangoragoza yasize avuze ko impamvu yaraze Perezida Paul Kagame ari uburyo yitaye ku mibereho ya nyuma y'ubuzima bubi yanyuzemo amaze kubura abana be 10 n'umugabo muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Nimugiye kandi Minisitiri Uwizeye yavuze ko uwarazwe ari umukuru w'igihugu yemeye irage kandi ko ubutaka azabushyiramo igikorwa rusange kizagira inyungu abaturage baturiye ako gace by'umwihariko abari baturanye n'uyu mubyeyi waraze inzu n'ubutaka Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Perezida Paul Kagame akaza kuba yakemera irirage yagenewe n'uyu mukecuru watabarutse muri Gicurasi 2019. Ni mu gihe kandi nk'uko nabikubwiye polisi y'u Rwanda guhera muri Mutarama kugeza mu kwakira uyu mwaka yirukanye abapolisi bagera kuri 56 bazira imyitwarire mibi. Ibi byatangajwe n'urutonde rwa Minisiteri y'abakozi ba Leta n'umurimo rw'abakozi birukanywe burundu hagaragaraho abapolisi bagera ku 1000 birukanywe hagati ya 2015 ndetse na 2020. Amwe mu makosa akomeye abo bapolisi birukaniwe harimo ruswa nk'uko The East African yabitangaje aho icyakora ubushakashatsi bwa Transparency International Rwanda bushyira polisi nk'ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda mu nzego zivugamo ruswa. Ni mu gihe muri raporo y'uyu muryango ya 2019 ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda ryaje imbere mu kurangamwo na ruswa nyinshi ku kigero cy'9% gusa kuri iki gihe hari habayemo igabanyuka ugereranyije n'umwaka wari wabanjirije uyu nguyu kuko icyo gihe byari 14%. Kugabanyuka kw'ikirego cya ruswa muri polisi byaturutse ahanini ku ngamba zagiye zifatwa zigamije guhana abaryi n'abagiye bahabwa ruswa muri uru rwego. Ni mu gihe kandi umuyobozi nshingwabikorwa wa Transparency International Apollinaire Mupiganyi yatangaje ko hari abapolisi barya ruswa bafatirwaga mu cyuho, aho yagize ati hari inshuro nyinshi abashakashatsi bacu babaga bahibereye mu bikorwa bya polisi byo guta muri yombi umuntu wabo. Turi abahamya bo kuvuga ko imyitwarire mibi muri polisi yagabanutse cyane. Ni mu gihe ku itariki ya 11 ugushyingo abapolisi babiri bari bataye muri yombi nyuma yo gufatirwa mu cyuho basaba ruswa abamotari berekanywe mu ruhame mu rwego rwo guha isomo bagenzi babo. Ni mu gihe kandi muri Gashyantare uyu mwaka hari abandi bantu batatu bahoze ari abapolisi bataye muri yombi bihindiye abapolisi bari mu kazi batanga impushya zo gutwara ibinyabiziga bagasaba amafaranga by'umwihariko izi mpushya zigatangwa mu buryo butemewe n'amategeko.
Ni mu gihe kandi polisi yagiye yumvikana ihana cyangwa yirukana bamwe mu bakozi bayo bagaragayeho indi myitwarire mibi nko gukoresha imbaraga z'umurengera n'ibindi, aho by'umwihariko umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yatangaje ko nta kwihangana kuzabaho kwa polisi bagaragaje imyitwarire mibi. Ibi ngibi yabitangaje mu magambo yaho yagize ati: "Ntabwo polisi ishobora kwihanganira imyitwarire mibi nka ruswa, gutoroka, ubusinzi cyangwa ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge. Twashyizeho ishami rishinzwe imyitwarire na komite zishinzwe imyitwarire zigamije guhana umupolisi wese uzagaragaraho imyitwarire mibi no gufasha abateshutse kugaruka mu nzira." Kugeza ubu ngubu u Rwanda rubarirwa umupolisi umwe ku baturage 500, ni mu gihe muri umwaka uru rwego rutanga amatangazo y'abashaka kurwinjiramo hagamijwe gusimbuzwa abagiye mu biruko by'izabukuru cyangwa abirukanywe, bigatanga amatangazo bashaka abandi bashya bakinjira mu gipolisi. Ngayo nguko iby'amakuru abagenda avugwa mu Rwanda by'umwihariko, aho naje kukubwira ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yemeye irage ry'ubutaka n'inzu yahawe n'intwaza Nyirangorago Zamari witabye Imana muri Gicurasi umwaka wa 2019. Perezida Paul Kagame akaba yemeye irage yamusigiye by'umwihariko uyu mubyeyi bavuga ko yamushimiye kuba yaragiye amufasha mu gihe yaramaje gupfusha abana be 10 ndetse n'umugabo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni mu gihe kandi nari kukubwira ko muri polisi y'u Rwanda hirukanywe abapolisi bagera kuri 56 mu mezi 10 ashize. Ni mu gihe kandi hagaragaye abapolisi bagera ku 1000 birukanywe kuva muri 2015 kugeza muri 2020. Nyuma yo kumva ibi ngibi ushobora kugira igitekerezo waduha muri komanteri, tukarashobora kujya tuhana tunahana ibitekerezo by'umwihariko ku makuru z'iyo tukugezaho. Ndetse by'umwihariko kuri wowe ubonye inkuru zacu bwa mbere ukaba utarakora subscribe, nakubwira ni kora subscribe uzajya ubwa mbere mu kumenya amakuru abagenda agezweho mu busesenguzi ndetse na byinshi byiza cyane tugutegura kuri YouTube channel ya Bwiza TV bikarushaho kunogera ndetse bigenda binakugereraho igihe. By'umwihariko aho tugenda tunabigusesengurira ukarushaho kubyumva no kubisobanukirwa, by'umwihariko twibanda ku makuru abavugwa mu Rwanda, mu karere, muri Afurika ndetse no ku isi muri rusange. By'umwihariko tunagushimira cyane wowe ugenda uduha ibitekerezo ku makuru cyane tukugezaho mu busesenguzi ukatubwira uko byumva muri rusange, ugenda unaduha ibitekerezo mu nyunganizi mu makuru cyane tugutegurira agenda kugeraho ku gihe isaha ku isaha umunota ku munota. Kamushimire wowe wampaye umwanya wawe kuva aho nahereye kugeza aho ngiye gusoreza ahangaha. Ni iby'agaciro cyane kugenda tubana namwe umunsi ku munsi mu makuru abagenda agezweho mu busesenguzi ndetse na byinshi babigenda bigezweho tujya tukubwira kuri YouTube channel ya Bwiza TV. Mukomeze mugubwe neza muhahe muronke aho muri hose, amahoro y'Imana abane namwe, mugire ibihe byiza.